Mu gitondo cyo kuri iki cyumweru turangije nibwo hamenyekanye inkuru y'umugabo waruzwe ku kazina ka Boyika wakoraga mu isoko ryahazwi nko kwa Mutangana akora akazi ko gutwaza abantu bamaze kugura ibicuruzwa bityo ngo yaje gusangwa mu kabari kahazwi nko kuri WhatsApp yitabye Imana gusa bamwe mu bari baraye mu marogi ari muri aka kabari ndetse n'abamuhaga inzoga bavuga ko ku mugoroba yari yaraye atuye umutwe hasi bityo bakamufata bakamujyana kumuryamisha bwacya mu gitondo bugacya yitabye Imana nkuko babigarukaho baje ngabakiriya bananiugeze nijoro yatashye yabagusagwa hasi bafata icyumba araryama baritaha ngo ntago mbizi ntago nigeze njyayo kuko ntago namurebye kuko ntago nyishyizwe amashambure kuko yapfuye n'ibyo numvise ubundi ntago mbizi ejo yaraje ansanga hano ruguru nta byari bikaze yararasohoka atambika muri iyi nzira nimugoroba nibwo nongeye kumuteraho ijisho mbere maje kunywa inzoga zikabije amaze kuzinywa aza ku muhanda yumva ko ari umusore arije atera furite akubitaka akinyuma hasi bihita birangira agira ngo wenda ni inzoga bayamutira bajya kubika ntabwo twabashije kumenya amaherezo yabyo nuko twasanze ya n'ubundi nta mwuka afite atari guhumeka hari ukuntu munanywa inzoga nyinshi umutima ukaba wakibruka kuba yanyweye yamara kunywa agikubita nk'ahantu nko ku cyuma ntabyumva ako kanya akaba yaviramo imbere cyangwa se akaba yagira ikindi kibazo ariko biturutse ku nzoga bise hasi hanyuma akaba yagira yaviramo imbere cyangwa se akagira ubundi buhagari ku buryo byatuma waguye ahangaha ariko ntunguye ko nsanze ari mugenzi wacu waguye ahangaha dukorana ku kazi umusore dukorana ku kazi amakuru ahari ni uko twumvise ko yari ari hano yari yaje kwiyakiramo ahangaha akikubita hasi bakamujyana kumuryamisha mu gitondo bagasanga yapfuye nta yandi makuru yandi dufite ejo bundi n'ubundi bari bavuze ko hari umuntu waguye hano muri WhatsApp yikubise hasi yasinze bakamujyana muri shambure kuryama ariko mu gihe muri iki gitondo nibwo bavuze ko yapfuye yaguye ejo yari yasinze yikubita hasi bahita bamujyana muri shambure muri iki gitondo nibwo bavuze ko yapfuye nta kibuziranye n'abantu ni umuntu usanga ari yibereye mu byiwe yiturije akazi kagakora yakabuze abona none yivuye ituje hano nagira naje nk'umukiriya hano nyine nanjye kuba mbyumvishe mu gitondo mbyumvishe badusohora mu mashambure mu gitondo ngo ntidusohoke hano habonetse nk'ikibazo nyine hari umuntu wapfuye ariko akaba nyine no ku manywa nawe azi mubona hano nawe ari gusangira n'abandi bari kumwe gusa aba baturage bavuga ko uyu nyakwigendera yari yanyweye inzoga nyinshi basaba ko mu gihe abakora mu kabari bazwi nk'abaseriveri babonye ko umuntu yasinze batagakwiriye gukomeza kumuha inzoga nyinshi kuko byamuviramo ibindi bibazo hari igihe umuntu agera mu kabari agiye gufata rimwe cyangwa abiri bikangomba ko icupa rimuryohana ikamutokanya wowe umuntu nk'uwo hari igihe umugira inama ukamubwira ati se watashye akaba yabyanga ntabyemere urabona kumugira inama ushobora kumugira inama rwose ugasa nk'utima yahuye usanga ntacyo bimaze BTN TV yifuje kuvugisha nyiri aka kabari gusa ntitwabasha kumvikana n'ubutumwa bugufi twamwoherereje nabwo ntiyabusubiza ubwo BTN TV yavaga muri aka gace urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwari rugikomeje iperereza gusa mu mashusho yafashwe na kamera ziherereye muri aka kabari yagaragazaga ko uyu nyakwigendera yari yaguye kuko yakubise umutwe hasi bikekwa ko ashobora kuba yagiye kuryama nyamara yari afite ikindi kibazo yahuye nacyo bityo bikaza kumuviramo kwitaba Imana ngende Jehami Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali ni kimwe mu bibazo by'urugomo aha mu kagari ka Rwezamenyo umusore yakubitiwe mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere bamwe mu baraha urugomo rwabereye bakavuga ko urwo rugomo rwaturutse ku businzi nk'uko bidutangariza ngeze hano sanga yakomeretse akavuga yuko ngo yamenye kino kirahure arimo ahunga aribwo bamukubitaga akagaruka avuga yuko angaha yabakoreye bamurimo amafaranga iyo bataramwishyura nimba bamukubise rero banze kumuha amafaranga yiwe bamurimo simbizi aravuga yuko uri gukora amacapati ariwe bamukubise ngo n'undi witwayemo ariko abangaba bakavuga ati
Bona deni ba muri mu. Tugeze hano tubajije abakoze ijoro bo batashye wakoze kumanywa. Atubwiye yuko uyu mugabo yaje yasinze. Ayishyuza ngo amafaranga 2000 none warangije we. Baramubwiye rero wewe wibeshye umuryango ko nabwo hari hano uje ukorera. Afata ikirahure ngo arakimena agenda cyo. Ageze hari hepfo hepfo y'umusigiti hari hepfo. Niho yarangije afata undi musore umwe. Amukubita ingumi amukubisa ingumi amukiza ari wa undi yavuga ngo umurimo amafaranga uwo musore nawe arita amukubita mu ingumi niyo yamugize kuriza we arirukanka aracika aragenda mu gitega we rero ukuntu twaze tumubwira uyu mugabo tumubwira rero bana wakomeretse cyane tugende tanga irega kuri ribu niturangiza tukujyane kwivuza none dukurikirane ikibazo cyaho hantu y'umuntu waguhohoteye gukubise kugeza isaha rero yanze na executive ngo yaje hanyuma aramubwira abanze agiye kwa muganga dukurikirane ikibazo yabyanze nabyo ngo araguma ibyo niyo kibazo twagize kugeza isaha uyu musore wakoreho urugomo ntajya kure y'ibyo avugwaho ndetse akanimerera n'uruhare rwe muri urwo rugomo nawe yagize Nageze hano nje kwaka amafaranga njye bari barimo ubundi byari 2000. Ukubitwa naje nje kwishyuza amafaranga. Wanje bambwira nabi. Mukumbwira nabi baba barampirize. Mukumbirika nanjye ngira umujije nkuhita ikirahure ndakimena. Mukukimena wahise baneza abantu bose barankubita. Nirukanse ndabahunga bafatire firi. Nakimenye ibyo simbihakana. Umuyobozi ushinzwe imibereho myiza ubukungu iterambere Sedo Kagari ka Rwezamenyo ya mbere Ntiruhora Abuba ubwo yageragaha urugomo rwabereye uyu musore nawe yaje kwemera kuva ku izima yemera kujyanwa kwa muganga umuturage abaturage bagenzi be badutabaje ku kagari batubwira yuko hari umuturage uryamye hasi uri kuvirirana nkatwa kagari rero duhise tubanguka kuhagera kugira ngo turebe uwo muturage waba wagize icyo kibazo cy'uko ari kuvirirana kandi aryamye mu muhanda tuhageze mu makuru tubashije gukurura ku nzego dufatikanya nuko uyu muturage yaje yasinze icyo cya mbere tubashije kumenya yaturutse aho yanywereye yasinze aza arwana amena ikirahure hari uwo barwanaga aramukubita aramukomeretse uwamukomerekeje rero ntago turabasha kumenya uwo ari we niwe tukiri gukurikirana ariko tumaze kuvugana n'inzego zose turi kubasha gukurikirana ubushobora kuba wamukomerekeje uyu muturage wari kuvuga yuko aha yakoreraga ariho yaje aje kwishyuza amafaranga y'2000 aricyo yaje aje kureba akaba ariho bamukomerekeje abaturage bari hano rero bari kuvuga yuko yaje yasinze nicyo bari kutubwira ko yasinze ubwo rero bamukomerekereje aho yasindiye ahubwo aza kuryama ahangaha rero inama icyo tubashije gukora muri aka kanya ni uko tumbanje kumujyana kwa muganga mbere na mbere nuko twabanza kumugeza kuri ribu kugira ngo ibashe gukurikirana iki kibazo ariko mbere na mbere tubanje kumuvuza hari ubona yagize igikomere mu gihe tukiri gukurikirana ushobora kuba wayamukomerekeje kuko mu bantu bose bari hano mu baturage bakorera aha bose ntawe uri kwemeza yuko hari uwamukomerekeje uri hano ikibazo cy'urugomo saha gusa kigaragaye ahanini bituruka ku businzi n'inzoga zitwa izamake zitujuje ubuziranenge nyamara inzego z'umutekano zidahwema kuzica bazimena ariko bikagaragara ko zanga ntizicike Janvier Kamanzi BTN TV Umujyi wa Kigali Nubwiherero bw'isoko rya Kongo niri mu murenge wa Gihango mu karere ka Rutsiro uhageze asanganirwa n'umwanda wabituma mu mpande yabwo gusa ntiwabarenganya kuko nta handi bakwerekeza bitewe n'umwanda uri muri ubu bwiherero yaba ku bikuta cyangwa aho bicara biherera aho umwanda wimena ahamenyerewe mu rurimi rw'amahanga nka fosi nihatwikiriye atumisazi umwanda wo mu bwiherero uratemba ni hafi y'isoko riremwa n'abantu batandukanye ubwo umunyamakuru wa BTN TV yageraga yasanze bamwe mu babyeyi bahunga ubu bwiherero ahubwo bagahitamo kujya kwiherera hirya mu bihuru batitaye kubabona bavuga ko impamvu yo kwigira mu kibara batinya ko bahahurira n'uburwayi bitewe n'umwanda uhaboneka dusanze uri kwihagarika hanze kubera iki wihagaritse hanze nuko tugira umwana wanjye atarwara nanjye ngo ndware nta n'isoni biguteye abantu bose batanga nazo isoni zikizwe ngo ndware
Ntabwo byavamo. Akugira ngo ndwarere rero ndumwe nangira rware naje hanze. Nese ibi birakwiriye ubuye ku buyobozi rwose. Ubuyobozi wacu mugomba kutuvuganira. Urukumba izo bese bakajya bazikora bakajya bahashyiraho abantu babishinzwe. Twaziye mu cyangwa bagacukurirwe zimeze neza. Turabona fuso zaragize. Nyine zaruzuye. Zimeze nabi. Urukumba nawe sinzi niba bahora zanduye. Ugiyeyo umenye ko ari mu isoko. Tubonye ntacyo bikubwiye ni mu isoko nawe ubwawe uri kwihagarika none bose bari kukureba oya kundeba nta kibazo bifite kuko ni niba nihagaritse rugomba uzi ko ndi umugore ngomba kwihagarika rukumva nase ngiye kunyara hari mu bantu ntabwo byavamo aho ndaza niherere hano nihagarike nase ko ari ku karubanda kandi nase byango ngiye kwandura indwara ntabwo nakwandura indwara niki musaba ubuyobozi ikindi dusaba ni guduhawe se bakagiye badukora isuku Ya turimo turabona fose iri hanze bafite umwanda muri za toilette mu byukuri ibi ngibi urabona bikwiriye Hoya nkatwe nk'abaturage nyine tuba dufite abayobozi batureberera kandi nabo baba bakunze kugenda bagatembera bakaba banahagera hari giye wenda no sibyo wenda kuba navuga ngo ntibiri kumvikana hari giye hano mu centre mu isoko habera inama ugasanga abayobozi bateranye ariko nkatwe nk'abaturage natwe turareba nyine ugasanga ni ibintu turengeje imaso y'ingoyi kuko nabayobozi bene kubireberera baba bahari Inono twebwe nta kindi cyo kuba twahindura ku bintu tubona tu. Nese urabona bikwiye? Uyu ni umuntu. Oya ntago bikwiye tu ni ibintu bigaragara nawe uri umunyamakuru nawe urabibona. Ntago ari ibintu bikwiye tu uyu ni umwanda ugaragara nawe mu maso yawe urabibona. Yego. Turasaba iki twebwe dore ikintu dusabwa. Kuba baza wenda bakamenera dare hano hejuru. Noneho wenda bagashaka ikintu bacukura. Bakubakira ibitembo wenda bikajya kureba nk'iyo byamena nk'epfiriya ubwo nibwo bufasha twe twasabanaho kugomeza gutya birangaye biri kutama umwuka uzamuka no mu kirere abantu bari no kumumeka bari hafa ngaho ntago bikwiye rwose uyu ni umwanda turi kubona ngaho muri fosi ni umwanda tu ni umwanda reka mbaze n'uriya mama ahisemo kwihagarika mama reka tuvugane gato izi toilette zanyu zisa nabi Nibyo tubonye ahanga na fose zisa nabi. Kera indwara siko bimeze akareka rutse. Papa, izi toilette ntago zizabatera uburwayi. Zizatera uburwayi nawe urabibona. Nawe urabibona zizatera uburwayi rwose. None se do urabona umwanda wose uri hejuru ababyeyi ngo baratinya kujyamo bakaza akihagarika ngaha abana bari kumureba abagenzi n'abayisi n'abagenzi bari kumureba urabona ibi bintu ari byo ntabwo byo kugwa ugira n'umuntu wenda yakora n'isuku wenda cyangwa akajya yirirwa hano ariko umwanda rwose ntabwo ari sawa akadukora iki musaba noneho ni iki musaba cyo dusaba cyo twasaba kamwe ngo twasaba ubufasha nyine umwanda no kugabanyuka hano Turabana umwana wari wese ndebera rwose ndebera nkuriya mutoye kuza kandagira hari agira gute n'umufasha kwasaba rwose hano kare byo badukorera iki kibazo kimaze iminsi myinshi batakambira ubuyobozi bw'akarere kugira ngo bwo bacyo ubwiherero twahamagaye umuyobozi w'akarere ka Rutsiro muri Katete Trifos kugira ngo agire icyo avuga kuri iki kibazo niyafataga telefone tumwandikiye n'ubutumwa niyabusubiza mu gihe yazagira icyo avuga kuri iki kibazo tukazabibatangariza Isoko rya Kongo ni rirema n'abaturage bari hagati y'igihumbi n'igihumbi 500 ubu bwiherero bukaba bushaje ku buryo butari bukwiriye kuba bugikoreshwa Patrick Maisha BTN TV mu karere ka Rutsiro mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda